ni radiyo ijwi rya rubanda. Madame Claire Mukamugema aratanga umuganda mu guharanira ubwiyunge bw'abanyarwanda. Mu guharanira ko amateka y'igihugu cyacu atakomeza kugorekwa n'abantu bifitiye inyungu zidasobanutse, Madame Claire Mukamugema, umukobwa wa perezida wa mbere w'u Rwanda Nyiricyubahiro Dominiko Mbonyumutwa, yagiye atuganiriza kenshi ku byo yiboneye n'ibyo yabwiwe, asaba abanyarwanda gushyira ubwenge ku gihe bakiminjiramo agafu bakubakira ku byagezweho. Muri iki kiganiro, Madamu Mukamugema yongeye kuzindurwa no gutanga nk'uko bisanzwe umuganda we ku bwiyunge bw'abanyarwanda. Aranatwibutsa ko hariya Igitarama hasigaye hitwa Muhanga, ahari stade ya demokarasi, hakwiye gushyirwa ikimenyetso kigaragara cyazahora kibutsa abanyarwanda n'abanyamahanga ko hariho rubanda yashingiye Repubulika y'u Rwanda n'ubu tugenderaho. Reka tumutege amatwi. Madamu Claire Mukamugema, ndagushimiye kuba ubonye akanya ko kongera kuza hano kuri radiyo ijwi rya rubanda kugira ngo tuganire. Wifuje ko twashobora kongera kuganira ku birebana n'ibibazo abanyarwanda bahura nabyo, ugira ngo uduhe umuganda wifuza kutugezaho ku birebana n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Nagira ngo nguhe umwanya utubwire mu magambo arambuye ni uwuhe muganda wowe koko wifuza kugeza ku banyarwanda baduteze amatwi n'abandi bazakurikira iki kiganiro, ku buryo bwafasha abanyarwanda kugarura u Rwanda nk'uko rwari rukwiye kumera. Urakoze Simeo, rwose radiyo yawe ya rubanda ubundi nshatse nayiberaho kuko nanjye nturuka muri rubanda kandi nkaba nkunda rubanda. Ubwo rero muri iki cyumweru nako muri uku kwezi kose nagiye numva abantu batanga ibitekerezo byabo kugira ngo ibibazo by'u Rwanda bibonerwe ibisubizo. Ubwo rero nanjye nkurikije ibiganiro twagiye tugirana, nkurikije nuko murambabwira ntigewe mbanje hano kuri radiyo kubera ko ndi umwana wa Mbonyumutwa, kandi Mbonyumutwa akaba atakiriho ngo yivugire, akaba yaranasabye rwose yuko twafatanya tukandika amateka. Niyo mpamvu rero umuganda wanjye ari uyu nguyu. Ntawe intambara zitabaye, ariko ni ngombwa ko abantu bageraho bagashyira ubwenge ku gihe bakiminjiramo agafu, bakibuka ko nyina wundi abyara umuhungu, ko ntawicira abantu kubamara. Mpereye ku byo nabonye, navuze kandi nagiye nganiraho no ku bimenyetso byakozwe n'amateka y'abanyarwanda, indwanyi zigoreka nkana, nashakaga gutanga igitekerezo cyakorwa kigahamagara ibindi, noneho tugatangira kubakira ku byo twagezeho, dore ko nubwo twasenyaga ariko twanubakaga. Umwami Kigeli wa gatanu yarahambwe, ahambwa aho yari yarimiye. Ibyo byavuzwe na Pasiteri Mpyisi, kandi natwe twese turabizi kuko n'iriya mva iri iruhande rw'iya Rudahigwa, kandi imva ya Rudahigwa yabayeho kuva muri 59 na n'ubu iracyariho, kandi kuri iyo mva niho bimukiye kuko Kigeli wa gatanu. Mbonyumutwa wari warahambwe aho yari yaratorewe aba perezida wa mbere wa Repubulika y'u Rwanda, yameneweho imva mu ijoro, ajyanwa na leta y'u Rwanda aho itigeze imenyesha abanyarwanda. Ubu leta y'u Rwanda ihagarariye Repubulika yashinzwe kuri 28 z'ukwa mbere 1961, ikwiye kumenyesha abanyarwanda aho umurambo wa Mbonyumutwa Dominiko uherereye, ikishingira kuwabishaka abifitiye uburenganzira yawusanga muri iriya mva babyitirira. Simeo, ndaza kukubwira ukuntu nagiraga inzozi mbi cyane kubera kutamenya aho umurambo wa data uherereye,
kandi nkaba nzi ko atari ryo jyenyine biri no ku bandi bantu benshi nangwa nanjye ndetse. Hariya rero niho yashakaga kuzaruhukira, hariya bamushyize muri ririya rimbi niho yashakaga kuzaruhukira, kuko yabiganiriye umwe mu bana be, abo bana be akaba atarigeze abasumbanya mu burere no mu cyizere. Tukaba rero twizera ko uwo mwana koko yabyumvise isa bimubwira. Uwo mwana avuga ko se yamuganirizaga amubwira ko hariya ashaka kuzahashyingurwa, kugira ngo umuryango we nuza gukorera imva ye ujye ukorera n'izindi zose, maze ririya rimbi rigira isuku. Hariya bamukuye bazahashyira ikimenyetso cy'aho rubanda yashingiye Repubulika y'u Rwanda kuri 28 z'ukwa mbere muri 1961, igaragara ko yanogeye abanyarwanda bose, nubwo kuyisimburanamo bigomba kumena amaraso, aho kuva mu matora nyine ataziguye. Wenda byazatuma n'abanyarwanda bamenya icyo ari cyo demokarasi, nibura bazadusimbura bakajya nabo bajya mu ruhando rw'amahanga bavuga bati Repubulika yacu yavuye muri demokarasi, mbese ntibongere kujya bagira ipfunwe, ntibongere kujya bagenda barata ubwicanyi, ahubwo bakagenda barata umubano mwiza w'abaturage b'u Rwanda. Ngizo rero umuganda wanjye, kandi icyo gikorwa nk'uko nabivuze ntabwo cyaba ari rukumbi, ahubwo cyahamagara n'ibindi byose by'ubwiyunge, kandi nyamara cyo nta nubwo gisaba ibintu byinshi uretse wino nkeya ya leta, kandi tukanabona koko yuko batabeshya. Ubwo rero niyo mpamvu nagiye no gushakisha ibimenyetso byinshi bigaragaza imibereho ya Mbonyumutwa, byinshi nabikugejejeho Simewo, ndetse n'abanyarwanda bose babishaka babibona, nuko rimwe na rimwe ntazi aho mbishyira, ariko bigaragaza imibereho ya Mbonyumutwa, bikagaragaza ko ibintu bashaka kumubeshyira bitabaho, bitabayeho. Ndaza kukwereka Simewo, ndaza kugusomera ibyo uriya muhungu Makuza Bernard yiyandikiye aherekeza Mbonyumutwa Dominico. Hanyuma uzi ibyo ejo bundi yavuze, akaba rero nk'ibyo bintu, aho kugira ngo dukomeze muri uriya murongo wa Bernard Makuza wo kujajanganya, wo kwivuguruza, ahubwo tujye mu murongo utuma abanyarwanda bose tuzagira umunsi umwe tugasabana, tukababarirana, tukabana. Ni uwo muganda wanjye rero. Urakoze cyane Claire, utugejejeho umuganda wawe utubwira ukuntu abantu bashobora kugeraho wenda bakabaho mu kuri ntibagoreke amateka. Utubwiye amateka y'iyimikwa rya papa, aho kuri 28 z'ukwa mbere 1961 papa wawe Mbonyumutwa Dominico yabaye perezida wa Repubulika y'u Rwanda, yashinzwe kuri uwo munsi, aho bashingiye Repubulika y'u Rwanda. Icyo gihe akaba ariho na leta y'u Rwanda yari yamushyinguye. Nyuma utubwiye nyine yuko abategetsi b'u Rwanda bitwikiriye ijoro bajya kuhamuvana, ntibanamenyesha ku mugaragaro abanyarwanda ahandi bamushyize, kugira ngo ndetse n'abashaka kujya banamwunamira, ndetse abashaka kujya bajya kureba aho imva yiri bashobore kuhajya bizwi, biriho n'ikimenyetso cyerekana ko ari we perezida Mbonyumutwa, perezida wa mbere wa Repubulika y'u Rwanda. Hari ikintu uvuze uvuga uti hari inzozi mbi cyane najyaga ngira, sinzi niba ukizigira, kubera kutamenya neza imva papa wawe yashyinguwemo, no kutagira ibimenyetso byerekana koko yuko yashyinguwe mu iyo mva, kubera yuko bitwikiriye ijoro bajya gusenya imva ye bakoresheje
amanyundo n'abanyururu n'ibiki byose, nta werekana ukuntu byagenze, nta muntu wo mu muryango wari uhari. Nagira ngo utubwire ibyo birebana na trauma cyangwa se ibibazo bivuka kubera desacralisation y'imva y'umubyeyi wanyu Mbonyumutwa Dominico. Reka mbikubwireho gato kuko ntabwo turi butindeho, ahubwo turatinda ku bimenyetso bindi nagushyikirije nyine. Ariko maze kumenya ko ngo bamubomoreyeho imva, ngo bakaba baraye bayimena bukabakeraho, ndetse n'abazindutse mu gitondo ngo babibasanzemo, nagize ubwoba, nyoberwa aho bamujyanye, kandi nabo nta kintu bari bavuze. Noneho nkajya ngira inzozi mbi cyane, nkajya mubona bamushyize ku meza nka kwa kundi nyine umuntu hari baba bagiye nko kuri table d'operation. Noneho nkabona umugabo Rutaremara Tito ngo agenda ababwira ngo reka tumurye, ngo kuko yaraducitse muri 59 ngo uburongo ntazongera kuducika. Urumva nk'izo nzozi ni inzozi udashobora kubwira umuntu, ni inzozi udashobora kubwira abandi, ariko ni inzozi zikumunga. Ngibyo rero nubwo ntabitindaho, kandi nyamara nkamenya ko hari n'abandi, nubwo jewe wenda navugaga ngo ni inzozi, ariko hariho abandi bahuye n'amatroma, bakaba bafite ibikomere, bakaba bafite gushaka nyine gushyingura umubyeyi, gushyingura umuvandimwe, bakabibura. Ibyo rero urumva ko wenda nidutangira ibi bikorwa byo kumva ko umuntu ari nk'undi, wenda bizoroshya n'izo trauma no ku bandi bose. Nicyo nakubwira. Urakoze, ntibyoroshye ababikoze, ariko uzi yuko bakiriho, uzi yuko bagifite za ngufu, bwa butegetsi butuma bashobora gukora icyo bashaka cyose, batikanga ngo mu Rwanda hari za kirazira nk'ibyo. Ubundi imbere byaraziraga, umuntu akagira n'isoni z'ukuntu abandi bazabyakira, ariko bo baracyahari kandi baracyabikora. Ibyo ubivugaho iki? Urumva amaherezo nyine kuvuga uti ngenda atanga umuganda wanjye mu buryo bwakorwa kugira ngo abanyarwanda bongere babane mu bwiyunge, mu bwubahane, kandi batagoreka amateka. Urumva bizagenda biti? Ntabwo ari ukuvuga ngo bizagenda bite, burya umuntu akora icyo ashoboye, naho abandi nabo ntabwo mbarusha ubwenge, ntabwo mbarusha ingufu nk'uko bivuga, nta n'izo mfite nk'izabo. nabo nibakomeze nyine nibarebe, ariko jyewe mvuze imbarutso kandi idakomeye yatuma wenda nk'imitima imwe iruhuka. ubwo kandi bibaye kuri Mbonyumutwa bakerekana icyo kintu, byaba mbese ngo ni ukuvuga ngo n'abandi bose, yewe nicyo nifuza ni uko buhoro buhoro bagenda nk'uko nabikubwiye bashyira ubwenge ku gihe, naho ubundi nta bindi nzi rwose. njye ntanze umuganda wanjye nkurikije ibimenyetso mfite, hanyuma nkurikije na situwasiyo uko imeze, hanyuma ubwo ngubwo nta rwose ntabwo navuga ngo hari intambara nzabateraho cyangwa se hari abo nzabohereza ngo babarwanye. oya rwose ntabwo nabeshya abantu, ariko nabo nibashyira ubwenge ku gihe, bamenye ko niba baragiriwe nabi none ubu bakaba bariho bagira nabi, wenda hari n'undi nawe uzaza akongera akagira nabi. ni uguhagarika ubugizi bwa nabi buba karande. ubyumva? ndabyumva, urakoze cyane. nagira noneho ngo ukomeze utubwire ku mubyeyi Dominico Mbonyumutwa,
utubwire uburyo nyine ubona cyangwa usanzwe uzi hari n'ibimenyetso wanyoherereje birebana n'ukuntu yakoranye n'abazungu n'ukuntu yakoranye n'abanyarwanda bandi ibintu nk'ibyo ngibyo ushobora gukomeza ukagira icyo umutubwiraho noneho. Ubwo nyine ndakubwira ko Mbonyumutwa Dominico koko yabaye muri ariya mahindura yabaye mu Rwanda, ariya Padiri Bushayija yavuga ati c'est inéluctable, donc ni amahindura aba iyo abantu bajijutse, iyo abantu bafatira ku zindi ndangagaciro, bagafatira ku kwiga, bagafatira ku bindi bahuje n'amahanga. Naho rero yari ageze igihe cyo kuba yari umugabo kandi yari ajijutse kandi yari afite muri we yari afitemo ubushobozi bwinshi. Ubwo rero ni naho tuvuge yaherewe umusozi akajya kuwutegeka, kandi mu rubanda rugufi ubundi yarahezwaga igakoreshwa imirimo y'uburetwa, bakakorera imirimo y'ubugaragu. We rero kubera ko yagize amahirwe akiga yaje guhabwa umusozi. Ariko ejo bundi nabonye impapuro zerekana nyine uko bamuhaye uwo musozi. Kuri izo mpapuro ntabwo hariho ubuhutu, hariho ko yahawe umusozi ari umugesera. Nk'uko nigeze kubivuga kuri radiyo Ijwi rya Rubanda mbabwira nti wacu ntabwo nigeze numva ubuhutu ngo bambwira ngo uri umuhutukazi, barambwiraga bati uri umugeserakazi. Nibyo twarerewemo, kandi ubwo muri 52 ku ifishi y'abakoroni banditse bavuze ko Mbonyumutwa Dominico ikimuranga, mbese ntavuga ngo iki groupe ashakirwamo ari iy'abagesera, ntabwo ari iy'abahutu. Ahubwo icyo gihe barebaga rubanda rugufi yahejwe mu butegetsi. Barimo abahutu, babagamo abatutsi, ariko kubera nyine ko abantu bagabanaga umusozi akawugaburira abana be, undi niyo mpamvu abazungu bo bavuze bati abantu bose nibahabwe uburyo bwo kugaragaza ububasha bwabo. Dayeri Mbonyumutwa agabana umusozi kuko yari procedure bakoreshaga, yari Kayumba niwe wari wapropoje ko bamugabira. Byarwa navuga ngo byarwa sinabyita mu batisimu n'umusushefu bari baturanye witwaga Njangwe. Uwo Njangwe nta n'igifaransa yarazi, no kuri iyo fishi biriho, ariko Mbonyumutwa yo bavuga bati avuga igifaransa. Mbese babumuhereye ubushobozi bwe, ntabwo babumuhereye ubuhutu. Ntabwo nanga ubuhutu, ariko nanga iyo babukoresha mu buryo bwo kumvisha abantu ibitari byo. Nk'uko rero nabivuze, Dayeri n'abanyikoreye ngo Karara ngo ntiyemera ko ari umuhutu, nibazaze mbereka iyo fishi. Yewe nari umugeserakazi w'umuzirankende wo kwa Kimenyi cy'abazimya. Nibyo rero batubwiraga. Undi mwana nawe iwabo bakamubwira ibye, nawe bakamubwira ibyo. Rero byo kuvuga ibimakuza atangiye kuvuga ngo abantu ngo bahereye muri ngo byatangiriye muri 59 muri 50 arabeshya, aribeshyuza. Uzasoma kandi yandikiye Mbonyumutwa amusezeraho muri 86 uzasanga ahubwo yaravugaga ati ce sont les pères de la nation. Ubwo rero niyo mpamvu Mbonyumutwa ahubwo amaze kubona nyine ubwo busushefu yakoze neza, ahubwo abandi birabatangaza. Ntabwo nje kwirata, ntabwo nje kugira gute, ariko ibintu tujye dusubiza ibintu mu buryo. Kugeza muri 58 fiche signalétique ye yari élite.
noneho bya bindi rero bari barakoze bashaka bamugabira inyarurembo ya shefu, kuko nyine nta wundi musozi bari kumubonera bibwira ngo azabigwamo, ntiyabiguyemo, ahubwo yabaye umutware w'intangarugero. Impamvu si iyindi, nuko yashakaga gukorera abaturage bene wabo n'abandi bantu bose b'abaturarwanda. Icyo gihe ibintu by'umurimo byari bigezweho, gukora neza byari bigezweho. Noneho rero babonye nta kintu bakimukuyeho, nibwo rero bashatse kumuhiga, bashatse kumwica. ngira ngo nakweretse manisikiriye ya Rusi Novembre 1961 avuga ukuntu bamukomatanyirije hirya no hino, avuga ukuntu abaturage nabo ubwabo bari bahagurutse bahagaze bibaza igituma uwo muntu bamuhiga. Ngibyo rero uko byaze kugera muri 59 nuko babonaga uwo muntu nta kundi bari bumugire kumwikiza, bashaka kumwikiza nk'uko bari bikirije abandi bose, noneho Imana igakinga akaboko. Ibyo rero nibyo nakweretse, nanjye mbibonye vuba aha ngaha. Izo dokima ntabwo nari nzifite, ariko byahuye n'ibyo nari naravuze, mvuga nti twebwe ntabwo twarezwe ngo umuhutu umututsi bimwe bashaka kuzana ko wenda twagiranaga amahari cyangwa twagiranaga amashyari. No, ntabwo ari byo rwose. nibyo muri dokima ya fishi ya Dominico Mbonyumutwa yatanzwe icyo gihe nayisuzumye nsanga kuko nta na hamwe banditse yuko ngo ari umuhutu. Ndabona gusa hariho ahavuga yuko ari uw'Imwendo Abagesera mu Bagesera. Ibyo rero ubwo hanyuma se bikaba bivuga yuko ibyo byo kuvuga abahutu bitabagaho. Oya, bya kuvuga abahutu byabagaho, ariko mu mutwe w'abantu ashaka kukubwira ko uri umugaragu we, ashaka kukubwira ko ukorera ubusa kuri esclave. Kuko baranavugaga, niyo bavugaga umuzungu icyo gihe baravuga ngo ndebera umuhutu unkorera ibi, mpamagarira uriya muhutu. Umuhutu rwose savedire esclave mu mutwe, ibigitangira mu mitwe y'abanyarwanda yari esclave. Kandi urabona ko na bya bindi babeshya ngo abazungu baraje ngo badupima amazuru ngo badushyira mu buhutu n'ubututsi, ntabwo ari byo. Puisque muri 52 muri 54 harimo fiche signalétique yo muri 52 n'iyo muri 54. 52 atangira stage y'ubusushefu, noneho niyo muri 54 bamwinvestisa isinywe na Kayumba Alexandre wari chef we, igasinywa n'abazungu bandi babiri. Ngira ngo urabibona abo bazungu. Hari umuzungu umwe kuri procédure verbale ya investiture y'umusushefu, y'uwo musushefu hariho umuzungu umwe n'abanyarwanda babiri b'abashefu, umushefu witwa Kayumba n'umushefu witwa Mfizi. Komeza. Ubwo nyine nanjye uko nabibonye nkagerageza kubyumva, nuko shefu Kayumba yari shefu we, naho Mfizi yari umushefu baturanye. Ubwo rero hagombaga hari parenage cyangwa se abashefu babiri kugira ngo bemvestise nyine uwo musushefu. Yewe nari nkiri umwana, ntabwo iyo investiture nayigiyemo, nari no muri interina wenda deja. Nuko ubwo rero naho biragaragara kwira yete investi anta kumugesera. Ngongera nkakubwira ko ahubwo icyo gihe hakoreshwaga ikintu rubanda rugufi, ngira ngo wabyumvise. Ariko ibintu byo kuvuga ngo ndi umuhutu ndi umututsi nge nabimenye ngeze muri interina ya Kankazi nko mu mwaka wa 2, oya ndetse no mu wa 2. Bavuga bati nyine ndagusetsa ndajya muri detail, bataka kana keza kinyinya nakandi
noneho bakavuga ngo ndi uwo kwa Rwabutogo, ntabwo ndi uwo kwa Rwabutogo, ugenda uwambonye umutwa. Aha ngo mbonye umutwa se n'indi ngo genda ngo nibyo witeye. Urumva niho namenyeye iby'ubuhutu n'ubututsi, menya ko ntibaze ibyo ari byo. Donc ni amadetaye nk'ayo, ni abandi bana nababwiye bakambwira bati witwa Sinapuriri twakundaga gukina, bakambwira bati tujye gusuhuza iwabo, baza kubasura bati tujyane tubasuhuza, ariko ntubabwire ko uri umuhutu. Ntibaze ikintu bambwira, ntabwo ni jye ndi umuhutu ndi wa papa. Urumva donc ibintu bahimba, ibintu Makuza atangiye guha agaciro, azi ko nyine yari umututsikazi, azi ko atigeze abicyurirwa, rwose ntabwo ari byo. Ngize n'amahirwe ayo mafishi nayabonye arabyerekana, ntabwo ari byo, nta bwoko. Singiye guhakana naho ku bwoko bw'ubuhutu, kuko ngo hari n'abakomeye babigizemo, jyewe si mba mvuga ibyo nabonye, ariko ntaho ubibona kuri iyo fishi yambonye umutwa ngo uvuge ngo icyo gihe yagabiwe ari umuhutu. Banditu urakoze. ubwo nyine washakaga gusobanura yuko ibirebana n'ubuhutu nka etini bitazaga mu mafishi n'ibiki byose icyo gihe byajemo nyuma. byajemo, erega ubuhutu bwaje, ariko nzajya ndeka abasosiyologe n'abandi bavuge bene nk'ibyo bintu, ariko reka ngukomerezeho gato. Ubuhutu rwose bwahawe agaciro babushyize muri MDR Parmehutu. Ibyo rero uzabibwirwa n'abapoliticiens, nibo babikurikirana, we jyewe simbikurikira. Nako ndabikurikira ariko sinshobora kubivugaho. Niho byahawe ikintu, mbese navuga ni nka bya bindi ngo umutego mutinda ushibukana nyirawo. Ariko ubundi jyewe ndazajya ntanga ibimenyetso bigaragara. Ngibyo rero ibimenyetso nagushyikirije, ngira ngo warebye na fiche signalétique yo muri 58. Iyo rero niyo yavuze iti uriya nta kundi, ntabwo duteze kuzamusubiza ku isuka, ntiduteze ndetse ahubwo bari batangiye no kuvuga ngo bamugire shefu. Ngira ngo urabizi Jaspers yarabyivugira, ariko nyine bumvise batyo nibwo batangiraga kumuhiga. Maze rero tujye tureba, kuko nanjye kandi ndi umwana we, tugomba, kandi ndabizi neza nta wajya gucukumbura ibyo bintu atari umwana we, ntawe bishishikaje. Ariko jyewe niyo mpamvu iyo mbonye ibimenyetso ibyo ari byo byose ngomba kubyereka Abanyarwanda. Ahasigaye barwanira ibintu ariko batashaka gusebya abantu. Abazungu ariko bo babyitaga famiye, ibyo by'abazigaba by'abagesera by'abaki babyitaga ngo famiye, ni muri kategoriya za famiye, ntabwo ari etini. Etini niyo yabaga ari huta, ariko ntaho igaragara ku mpapuro wagaragaje izi za sinyaruma zose n'amafishi ya investiture n'iki, nta etini igaragaraho, ariko bandikaho ko ari famiye, bagashyiraho biriya by'abagesera cyangwa abazigaba cyangwa iki. Nyine urebe uko abazungu babibonaga, bo bidentifiyaga umuntu pari sa famille. Aba ari uko tubivuge nyine tufatire kuri dokima zanditse, ariko ntabwo bidentifiyaga umuntu ko ari umuhutu, kuko justement barwanyaga ibyo bintu byo kugira ngo bamwe bagire abandi esclave. Urumva? Kandi nakubwiye ujye wibuka mu Kinyarwanda cya kera, twebwe abakera, iyo washakaga umuntu gukorera ku buntu, nako si ku buntu, ubuntu no ni kubusa, voilà, kubusa, niwe witaga umuhutu. Na murumuna wawe ushobora kuvuga uti ngo ino muhutu we, muri abatutsi, muri na Rwigemera akaba yabwira murumuna we cyangwa undi ati wa muhutu we. Niko byari bimeze muri langage ya kera, wa muhutu we ngwino ngorero kugize. Ntabwo nicyo byavugaga, ntabwo byari identification mu maraso y'abantu, ntabwo byari identification ngo ahubwo ni groupe social.
bajye bavuga ngo Karara ngo arirengage, bajye nibarebere kuri ibyo bimenyetso. Ntabwo yego wagiye wavuze Makuza, uvuga ngo hari uburyo agoreka amateka cyangwa se iki, ntabwo namenye icyo ushaka kuvuga, kuko ukora reference ku bintu yaba yaravuze. Ushobora kutwibutsa ibyo ukoraho reference wamagana uko kugoreka amateka kwa Makuza Bernard? Urabona muri 86 nyine bajya gushyingura Mbonyumutwa, kuko ni leta yahise ibyiyemeza nyine, urumva akorerwa funérailles nationales. Rero kuko nabonaga nta livre d'or bashyizeho, kandi ubundi nzi ko zibaho, nashatse ukuntu nazibuka abari baherekeje papa, wenda ngo nanjye nzabiture. Uretse ko uyu Bernard we yari yaje no kubera ko papa yari aherutse kujya gushyingura Makuza wari witabye Imana mbere ye, ubwo rero nawe aza kumushyingura. Yaranditse muri iyo kaye ngo vous avez été celui qu'il fallait pour votre patrie. Certes, vous avez une place de choix parmi les pères de la nation. Il me souviendra toujours et personnellement que c'est vous qui m'avez donné le nom d'Oturatsinze. Cela signifie beaucoup et traduit votre vie. J'en suis fier. Biranditse Makuza Bernard. Ubwo rero muri 86 dore uko yanditse, ariko reba bya bindi yatangiye gufaburika, yatangiye navuze numvise bivugwa, agenda avuga ndetse mubwira kuri aya magambo kaye yanjye. Ibyo uri kuvuga yatangiye gufabrika, nibyo ndi kukubwira ntitubwire ni ibiki, kugira ngo twumve contrast iri hagati y'ibyo yavuze icyo gihe n'ibyo uvuga ari gufabrika, kuko abumva radiyo Ijwi rya Rubanda bashobora kuba batarasomye cyangwa batarumvise ibyo Makuza Bernard yavuze cyangwa yanditse. Oya Simeo, ndabizi rwose ntabwo ari byiza ku muntu aza kuza kuvuga ibintu kuri radiyo atabitangiye ibimenyetso. Ngiye ngusomeye amagambo ya Makuza. Ibyo Makuza yavuze muri iyi minsi ntabwo rwose nabiteguye ngo nze kubisubiramo, ariko abantu twese twarabisomye, ibyo yavuze twarabyumvise, za audio zirahari. Ntabwo nabyumvise, nicyo hari n'abandi benshi batabyumvise, kandi mu kiganiro cye yarabyamaganye, amaradiyo yose yarabyamaganye. Yamaganye biki? Yuko yavugaga ngo jenoside yatangiye mbere ya 59. Abivuga nyine atanga amadisikuru. Kuvuga rero ngo ngiye kubigusomera byo ntabyo nazanye, kandi kuri radiyo ushaka gukurikira amaradiyo ajya kurikirana actuality. Oya, umuntu ashobora kutita kuri iyo actuality, ariko mu gihe uje kuvuga umuntu ukavuga igice kimwe cy'ibyo yavuze iki gihe niki, hanyuma ugakora ko reference ku bindi yavuze nyuma, ariko udashobora kuvuga, icyo gihe harimo akabazo. Mu gihe unegura ikintu uravuga uti dore yavuze ibi, ugakora citation y'ibyo yavuze. Warangiza ukongera ukavuga uti dore na nyuma yavuze ibi, ugakora citation y'ibyo yavuze, noneho abantu bakabigereranya mu kiganiro kimwe. Ntabwo wavuga ngo muzaje kwiyumvira ngo naho ngewe ngo ndi kumwamagana, ubu se ngende nje gushakisha hirya no hino ibintu ngo yaba yaravuze kubera kumbwiye gusa yuko wamaganye uburyo abona ibintu ubu, kandi watweretse ibyo uko yabibonaga muri 1946 igihe papa yashyingurwaga. Donc aho ngaho ntabwo wavuga ngo abantu baje bakurikira actualité, kuko niba uri kuzana amateka uri no kuyahuza n'ibiriho ubu, ugomba icyo gihe guhuza za extrait. Simeo, umbabarire nguce mu ijambo, nuko amaradiyo
n'ibyo biganiro bya Twagiramungu nkubwira n'amaradiyo yose njye nari nzi ko ubu bizwi, ariko noneho ushobora gukuramo icyo gika nkubwiye cya Bernard Makuza, tuzakigarukaho ubutaha nakuzaniye naho ibyo ngibyo biri. Nawe ntabwo nabiteguye. Oya, ntimukaje mwasima yuko mutekereza ngo ubwo ngubwo ngo birazwi, kuko njye nabyumvise ngo ubwo n'abandi bose babyumvise. Nshobora no kutabiha agaciro, nabyumvise nkabinyuraho simbiha agaciro, weho ubifiteho critique uvuga uti nyamara biriya nge ndabona bitari byo, ukabizana ukavuga uti dore yavuze ibi, nyamara dore uko ibintu biteye. Ibyo byo kuvuga ngo Twagiramungu ngo afite aho yabivuze n'iki byose, Twagiramungu se n'iki ku buryo hagira umuntu ukenera kujya kumva ibyo yavuze? Umuntu ashobora kutabishaka. Mizane n'iby'amakuru n'ibinyamakuru byo mu Rwanda nabyo, kuko bamubazaga ku binyamakuru, ariko reka rwose duhiniraho, reka duhiniraho, reka duhiniraho ngaho, wenda ibyo ngibyo bizaba ikiganiro cy'umutaha. Ibimenyetso naguhaye nubishobora uzabizereke n'abandi bajye birebera, bikuriremo ukuri, kuko ibyo naza nkavuga ibyo ari byo byose ntabwo mba nteganya yuko bibi hame, mba nteganya ko n'abandi bose bazagira icyo babitekerezaho. Nibyo, reka tube turekeye aho ngaho, kubera ko wavuze yuko ajajanganya yivuguruza n'ibiki byose, mba ngira ngo numve a partir ya extrait za mbere n'iza kabiri uburyo yivuguruza, uburyo ajajanganya, uburyo agira ate muhereye ku magambo ye. Reka tubihinira aha ngaha. Hari ibindi watekerezaga wenda ko twavugaho ku birebana n'ayo mateka y'icyo gihe? Ikintu rwose nongera nkagarukaho, ndavuga nti reba hashize imyaka 20 n'ingahe dukora muzunga, umuntu ahimba ko ejo izuba ritavuye kandi ryaravuye. Rwose ndahamagarira abanyarwanda bose, cyane cyane abakiri bato, gushaka umuti, yaba abahutu yaba abatutsi, wo kugira ngo nubwo kurangiza ibibazo by'ingorabahizi twese hamwe cyane cyane abakiri bato, kugira ngo nabo rimwe bazicare mu Rwanda, bajye baza gutembera mu Burayi, cyangwa ndetse bashake n'ibyo bakora bibere mu Burayi, bibere muri Amerika, bibere hose, ariko bose basangiye ubunyarwanda nk'uko abandi bose mu bindi bihugu byose byahuye n'ingorane byagiye bibigeraho, bikavuga biti dushyize ubwenge ku gihe, umuntu n'inkundi, reka dushake platiforume ishobora gutuma twese turi abanyarwanda bidagadura mu gihugu cyabo. Nicyo nongeragaho. Urakoze. Nibyo, nta niki gituma hari abahagurukira nyine ubu ngubu kugira ngo bahindure ubutegetsi, bavaneho ubutegetsi bw'inkotanyi, kuko urebye bavuga ngo bariya abantu bategeka ni abantu bakwiriye gutegeka. Icyangombwa ni uko hari ababishaka yuko bahinduka, bavaho hakajyaho abantu bafite umutwe wo kumva abandi. Ubwo rero nizere yuko uko guhamagara kwawe ko kuvuga ati nimugire twisanzure turebe icyo twakora, cyangwa se turebe ko twazabaho noneho ubumuntu, ndumva bifite ishingiro, ni byiza. Nagira ngo nkubaze gato, hari aho wigeze kuvuga ugitangira ngo umwami Kigeli wa gatanu ngo yashyinguwe i Nyanza aho yimiye, igihe wasobanuraga yuko na perezida wa mbere w'u Rwanda Dominiko Mbonyumutwa nawe yashyinguwe aho yari yaherewe ubutegetsi na rubanda, ariko nyuma leta y'inkotanyi ikaza kwitwikira ijoro bakamuvana aho yari ari, na n'ubu bakaba bataratugaragariza ku mugaragaro aho bamushyize, uretse gukeka yuko bivugwa gusa yuko yaba ari aho ngaho mu rindi rimbi. Ibyo wavuze ko Kigeli yashyinguwe hariya,
urabyemeza koko kubera yuko ibintu burya byaba ari abantu nta wabimenya ku munsi bashyinguyeho bavuga yuko bashyinguye Kigeli wa gatanu mu Rwanda bashyinguye no muri Portugal Serikeye nayo bavuga ko irimo Kigeli wa gatanu ari muri Portugal ntibafunguye Serikeye ngo barebe niba ari ikibumba kirimo cyangwa niba ari amabuye arimo cyangwa niba ari umurambo wa Kigeli wa gatanu urimo ari Inyanza mu Rwanda nta mafoto nabonye bafunguye berekana ko ari we uryamyemo cyangwa ko atari ikibumba barambitsemo cyangwa ikibuye. Wanyemeza wambwira impamvu wemeza ko yashyinguwe aho yimiye? Oya, ntabwo ari muri iyo logique, muri iyo nguni ndimo. Yewe ni ukuvuga ko bazanye umurambo abantu bari mu Rwanda bakavuga ko bashyinguye Kigeli, kandi nta mpamvu yo kubijyaho impaka. Hari abantu mu Rwanda bakubwiye ko bamubonye Serikeye bayifunguye bagasanga ari uwo murambo ari wo. Oya, numvise ko habaye funérailles ze, ariko icyo nashakaga jewe kugarukaho n'ibiriya byo kuvuga ko ariho yimiye naho navugaga. Naho icyo bashyinguye ibyo ni ibyabo, bamushyinguye aho yimiye, kandi koko niho yimiye kuko bamudekaraye bariho batari bafunga n'imva ya Rudahigwa, abiru bakadekarara ko ari ubaye umwami kuri hariya. Niyo yewe naho ngaho. Okay. Naho ubundi icyo bashyinguye ni akazi kabo. Urakoze. N'akazi kabo niba barashyinguye ikibumbe. Bo ugitangira iki kiganiro watubwiye yuko ngo hari abakuye Mbonye umutwa Dominico aho yarashyinguye kuri stade ya Demokarasi. Watubwiye yuko ngo bahashyira ikimenyetso cyaho Rwanda yashingiye Repubulika y'u Rwanda kuri 28 z'ukwa mbere 1961. Ushobora kutubwira uko wowe ubona icyo kimenyetso cyaba kimeze? Wabitekerejeho iki? Nabitekerejeho, kandi koko birakwiye. Hariya Mbonye umutwa yarashyinguye ni naho rwose yarahagaze aba perezida wa Repubulika wa mbere w'u Rwanda. Donc niho abaturage abanyarwanda baherewe uburenganzira bwo kwitorera abategetsi bwa mbere, kuko icyo gihe abarwanashyaka b'abajyanama bari baravuye mu matora ya rubanda mu mirenge yose, nibo bateraniye Igitarama, kubera nyine ko icyo gihe gutwara abantu bose, gukora scrutin y'abantu bose ntabwo byashobotse. Ariko abo ngabo bavuye mu matora ya rubanda rwose ku mirenge nibo bateraniye Igitarama, noneho bashinga Repubulika, batora perezida wa Repubulika n'izindi nzego zose za Repubulika. Aho koko rero hagomba kuba ikimenyetso cya Repubulika. Nari nakubwiye ko bigaragara ko abantu bose bayishimye, ari abakoze kudeta, ari abateye intambara, ariko bose baje bajya muri Repubulika. Ubwo rero ku bantu biyubashye, ku bantu evoriwe, ubundi ahantu hose haba ikimenyetso cy'intangiriro y'ibintu. Mu bihugu byose birahaba ukabibona. Niyo mpamvu rero aho ngaho ariho bagomba gushyira ikimenyetso cy'aho Repubulika yatangiriye. Ubwo kuko umuntu wese uza kwitwa perezida wa Repubulika, iyo afite ikinyabupfura, akagira n'ubwubahe akabaha n'amateka, agashaka n'uko nawe ubwe agira agaciro mu byo akora, agomba kwishingikiriza
ku mavuko y'icyakora hariya rero niho hagomba kuba ikimenyetso rwose cy'aho repubulika yashingiwe. utese cyamera gite? yewe iyo ntekereje uko byari bimeze mu Rwanda, hari ubwami buvuga bushingiye cyangwa se bwubaha inyabutatu nyarwanda, ni nako babyitaga. abo rero bari mu nyabutatu nyarwanda, abahutu, abatutsi n'abatwa, nibo bagiye basanga ari ngombwa guhindura ubutegetsi bwari buriho icyo gihe, kubera ko bwari indangagaciro zari zihindutse. ntabwo byari bikiri umugaragu wa kanaka, umugaragu mpawe na kanaka, ahubwo haje amashuri, haza n'ubundi busirimu, haza doctrines ouverture. noneho rero abantu bashingira ku gushobora ikintu. ndashoboye, urashoboye, arashoboye, reka twishyire hamwe tugire ikintu tugeraho, tuve muri ugewe n'igihe ugomba gutwara umusozi nkawusigira umwana wanjye, nkawusigira, mbese nkawurambamo uko nshatse. aho rero nibwo nyine iyo mbaga y'inyabutatu yakoreraga muri icyo kintu cy'ubuhake, muri icyo kintu cyo kuvuga ngo hazategeka umwana wa kanaka, bihabwa umwana we nawe, byavuyeho. ya mbaga y'inyabutatu rero niyo mvuga, wenda bakwerekana icyo kimenyetso ahagana hasi y'ikimenyetso, hakaba iyo mbaga y'inyabutatu y'abahutu, y'abatutsi, y'abatwa, biyemeje guhindura uburyo bwo gucunga igihugu cyabo. kuri iyo mbaga y'inyabutatu rero babishoboye bashyiraho, bishobotse hajyaho n'amashyaka yari ariho icyo gihe, yahuriye i Gitarama akitorera ubutegetsi moderne, ubutegetsi bujyanye n'uruhando rw'amahanga, ubutegetsi bubereye bose. ayo mashyaka rero arazwi, akagaragara kuko yari n'agateganyo, yari inzibacyuho. noneho bikagaragara rero yuko nyuma yaho hejuru aho hakazagaragara rero noneho izo repubulika yagezeho, n'abantu bose bagiye bayitegeka, yaba mu mazina, yaba mu mashusho. sinzi ukuntu bigomba kugenda, ariko nguko ngewe uko nzumva, kugira ngo dufatire ku byahozeho, twerekane urugendo abanyarwanda bakoze bajya muri demokarasi, kandi twerekane ko demokarasi yahuriwemo n'iyo mbaga y'inyabutatu. nta wasigaye inyuma, utari uhari afite impamvu ze, ariko ntashobora kuza gusenya iby'abandi bakoze icyo gihe, cyangwa se ndetse ngo abite mu mazi abigire zeru. ngibyo rero niba ngusobanuriye bihagije ngewe uko mbyumva, wambwira cyangwa se ukambaza nanone. oya nta kibazo, ubisobanuye uko wabitekereje. ubwo n'abandi nabo babyumvise bazajya bareba aho bagorora cyangwa iki babivugeho, ariko nk'uko bivuga ikimenyetso cyo kirakwiye. urakoze. urakoze cyane Claire. nagira ngo ngusabe noneho ugire ijambo risoza iki kiganiro urigeze ku bagikurikiye. ijambo rya nyuma rwose ni nka ririya navugaga. ubu ndeba uko umuntu asaziye mu kunyomoza, kandi ibintu ubundi biriho, atari ukuvuga ngo ni n'ibindi bishyashya umuntu akora. nkavuga ntese aba bantu bakiri bato, namwe ndetse mbashyiramo, mugifite ingufu zo kuba mwakorera igihugu cyanyu, mugifite ingufu
zo kuba mwagaragara ku ruhando rw'amahanga, ugasanga nyine muvuyemo abahanga ba enjeniyeri, muvuyemo ndetse n'aba astronaute. iyo urebye abana b'abanyarwanda aho bakwiriye ku isi yose, ubu amagarade bafite ni menshi cyane. donc ntabwo ari ukuvuga ngo abanyarwanda baremewe guhora basakuza bavuga ngo hapfuye aba n'aya bapfuye. abanyarwanda baremewe kubaho neza nk'abandi bose. nicyo rero jyewe nifuza ko mu gihe kidatinze abantu bazafungura, umuntu akajya yibwira ati reka wenda ntekereze ukundi, reka ntekereze ukundi. kandi ushoboye gushyiraho itafari rye wese mu kubaka u Rwanda, ndavuga kubaka u Rwanda, akarishyiraho kandi n'abandi bakamuha icyubahiro, bakamuha umwanya, yagira ngo arabajyana kure bakamugarura hakiri kare. kuko Simewo, ibi ngibi twagezeho, ntakagire ukubeshya ngo ni ibintu ngo byaje bitangaje. wenda umukana wabyo cyangwa uburyo byabayemo ntabwo byari kugaragara, byari bizwi, ariko umuntu wese uciye akenge wabagaho yibaza, twagiye tubona l'escalade de violence uko yagiye ishamika mu Rwanda. ubwo rero kubera n'inkunga z'amahanga nabo n'uburyo baba bashyizemo ubukana ngo bibonere nabo intere zabo, byaragiye birenga igaruriro. ariko noneho ahubwo dutangire dusaba inkunga yo kugenda tujya mu mutekano, tujya mu mahoro. ibyo rero bikaba bikorwa n'abantu bakiri bato bakoze ubushakashatsi, barebye neza, bakumva nka babandi ba Profeseri Karori uriya nyine watuzaniye rwose ku ijwi rya rubanda akadusobanurira neza, atari ukugira ngo batabame, ariko ari ukugira ngo bubake ikintu kizima n'ejo kizaba kigihagaze, atari ukubaka ikintu uhora uvuga ngo ye baba we, ngo noneho ngo nibihinduka bazagisenya, cyangwa ngo ushaka gufata ubutegetsi ajya avuga ngo reka mufate maze bariya ngende mbasenye mbamarire muri prison, cyangwa se nabo bati reka dukomeze tubirukankane n'akana kabo kabyiruka nako tukabuza uburyo. mbese bumve ko nubwo agahugu kacu ari gato, ariko dushobora kubona uburyo bwinshi bwo uburyo buhagije bwo kukabanamo. narinda twese twaragiye tugera, abenshi baragiye bagira ingufu zirenze iz'abandi, ariko bakabona uko umuntu azihananurwamo. n'ibyo rero nongeye kuvuga, Imana yumve. urakoze cyane Simewo. urakoze cyane Claire Mukamugema, urakoze kutugezaho umuganda wawe ku birebana n'uburyo abanyarwanda bakora kugira ngo bivane muri ibi byazunguruka bya buri munsi. urakoze cyane. urakoze nawe. uwo yari Madamu Claire Mukamugema watugezagaho umuganda we mu rwego rwo guharanira ubwiyunge bw'abanyarwanda. iyi ni radiyo ijwi rya rubanda.